abibonera gutya nsigarana n'umugore nta kantu yambaye natoraguye na mayo ubu mayo ye ndacyana yibitse irimo aho mwikote irimo nta ndumva itavu dore ngiyi bwo nzajya mbona wese nzajyamo agomba kumfata natangaga ibyanjye nase hari ibyo natanze iyo nta ifite sare yo yampaye ngo mubike nta muntu wamunyeretse nta muntu wavuze ati genda urebe runaka nge namwifatiye gutya none si yaraye abafasha agomba kumfata natangaga ibyanjye nase hari ibyo natanze iyo nta ifite sare yo yampaye ngo mubikire ngo mu masaha y'isambiri z'ijoro ryo kuri iki cyumweru nibwo uyu mugabo nzaba ndora wo mu mudugudu wa Ruhinga mu kagari Kangara mu murenge wa Bumbogo yageze iwe mu rugo avuye mu isantere asanga abana bari mu nzu bonyine ababajije aho mama wabo yagiye bamubwira ko hashize umwanya havuye ariko ko batamenye aho yerekeje nzaba ndora ngo yahise yigira inama yo kujya kumushaka azenguruka ahantu yakekaga ko yaba ari hose arahamubura ngo niko kwerekeza mu birombe bicukurwa mamabuye yagaciro atungurwa no kuwasanga abantu bamba yuko bavutse barimo basambana ngo bakimubona uwo mugabo wari masambana musaba kutabarogoya nzaba ndora yitegereje neza atungurwa no kubona umugore we ari we wambariye ubusundi mugabo imyambaro yabo yose iri ku gasozi njyewe nagiye nkikimara kuhagera umugabo arampamagara ngo nje ngo boss nti ati bite ini ni byiza atebana dore yarameza atya yarameza atya umugore amwicaye gutya kubibero ubwa muriho amuriho bari mu biki bari mu biki se ubwirumva umugore n'umugabo baba bari mu biki aho hantu baba bari gusambana amaje kungwira abaransunitse amaje kunsunika asubira inyuma areba hamwe yari yasize amapanaro ye abahisa yafata ahita manuka yirukanka gutya ntago yambaye yamanutse yirukanka abantu bose bamubonye ubusa buri buri si ndabibonera gutya nsigarana n'umugore nta kantu yambaye natoraguye na mayo ubu mayo ye ndacyana yibitse irimo aho mwikote irimo nta ndumva itavu dore ngiyi iyo ni umugore yari yanze nanze kuyikuramo bitewe n'uko iki ni icyaha gikomeye cyane nge ntashobora kumubabarira nta muntu wamunyeretse nta muntu wavuze ati genda urebe runaka nge namwifatiye gutya Uwiragiye Shadia wafashwe n'umugabo we amuca inyuma avuga ko nta cyemeza ko nzaba ndora ari umugabo we koko ariko ngo yamucaga inyuma kuko yasanze wadashoboye kuzuza inshingano z'abashakanye nk'uko wababyifuza mu bwishunguzi bwinshi uyu Shadia ngo nubwo yabanaga na nzaba ndora ariko ngo yamufataga nk'abandi bagabo n'ubundi asanzwe aryamana nabo ngo kuko bose nta n'umwe urajya kumwerekana iwabo byaye kabiri iwacu ntibazi kongera umugabo arita se kare umugabo wanjye mu buhe buryo nduva umugabo uri kumbwira yuko ari umugabo wawe ntabwo ari umugabo nje nta mugabo ngira kubyara nase ubu niwe wenyene nabyari nabyari abagabo babiri muri bose nta mugabo urimo wanjye uwo nzajya mbona wese nzajyamo none se nyene kukubwira ngo iyo ugiye ku isoko ntuzane ibyo wagiye guhaha bisobanuye iki nje niba naraje nje guhanka buri ibyo nje guhaha navuga ko nageze mu isoko gutese ubwo icyo washakaga ku mugabo ntiwaki ntacyo nabonye ni iki cyo Nasi gose umuntu aviwe yaryaga yananywaga iyo uhageze ibyo waruje kureba ukabibura ntago yakoraga akazi neza se ntiyabikoraga ntabya se ntabya yakora nawe nguri none si yaraye abafasha agomba kumfata natangaga ibyanjye nase hari ibyo natanze iyo nta ifite sare yo yampaye ngo mubikire nyuma y'uko uyu mugabo afatiye mu cyuho uwo yitaga umugore we kuko we yamwihakanye ku manywa y'ihangu nawe yahise amusendera mu ruhame kuko ngo arambiwe gukomeza kwitwa ko afite umugore nyamara ngo ari icyitiriro ariko yabaye nk'uworosoraga uwabyukaga kuko n'uyu mugore aribyo yifuzaga nk'umuntu umbwira ati ebana nta kantu k'urukundo ngiye nkugirira njyewe ndeka iyo ngiye nta cyawe mba njyanye none se reka mureke nyine agende Dieudonne Nshimiyimana TV1